Muraho neza, nk'ibisanzwe nitwa Shumbusho, nigisha amategeko y'umuhanda muri Skills Driving and Language School. Ahantu honyine ushobora gukora rimwe ubonye provisoire, ikindi kiruta ibindi, permis nawe ntawutsindwa. Amategeko y'umuhanda, gutwara ibinyabiziga, akarusho karuta ibindi ni uko umara kumenya gutwara imodokari ukamenya n'indimi: Icyongereza, Igifaransa, Igishinwa, Ikidage, Icyesipanyoro, kandi ukaba uziganira neza, uzi no kuzandika. Ibyo byose amezi 3 uba uganira neza Icyongereza, kubera ibintu byinshi dukora bidasanzwe. Haba harimo kuba guhura na mwarimu mbere yo gutangira kwiga, tukaba tugacheckinga niveau yawe. Kandi kuvuga byinshi, ndi kumwe n'umuvandimwe rero nk'ibisanzwe, Cedric, nk'uko musanzwe mumenyereye kuri video zacu za buri munsi. Cedric tuba turi kumwe. Cedric, uyu munsi watuzaniye iki? Uyu munsi se nabazaniye, nabaturemo byinshi ariko bike bizima. Bimwe mu by'ingenzi ufite aka kanya muri Skills ni ibi? Bimwe by'ingenzi mfitemo ni imyuga. Imyuga. Imyuga yo muri Skills harimo ubukanishi, ubutetsi n'ubudozi. Ndumva byose unabizi. Eh. Mbese ngo ko ibyo bintu tukiri aho ngaho, ku bijyanye n'ubukanishi, umunyeshuri ushaka kwiga ubukanishi umufashe iki? Ubundi umunyeshuri ukeneye kwiga ubukanishi, ikintu cya mbere kuruta ibindi abanza akamenya no gutwara imodokari. Ntabwo wajya gukanika imodokari utanazitwara. Urumva iryo banga? Ntiwakanika imodoka utazi kuyitwara. Ntabwo byakunda. Mbese boss ntabwo wahamagara ngo ngwino ujye kundebera imodokari mu rugo, mfite umunaniro, ntabwo uzayitwara. Kwibeshya ukayitwara uvuga ngo ni ukuri umukanishi, ni 700,000. Byavuye kuri 500 ageze kuri 700. Ni 700. Nyamara Bakagufunga mperuka amezi kera. 6. So ushaka kuba umukanishi rero, mu magambo makeya, niba waba uri mu ntara, ngwino, dufite amacumbi, kubera yuko turagucumbikira, ukanywa igikoma mu gitondo, ukarya saa sita, ukanarya na nimugoroba. Muri weekend ni ibisanzweho, wirirwa mu rugo, kuko twigisha kuva kwa mbere kugeza kuwa gatanu, kuko uri no mu macumbi turagufasha rwose, ukaba mécanicien chauffeur. N'abasiporutifu bakora siporo ku cyumweru. Yeah. So ku bukanishi rero ndumva ari ako ngako konyine gusa Ku navuga. budozi? Ku budozi rero, ubudozi amezi 3. Ku budozi amezi 3 n'ubundi mu bisanzwe uba uzi kudoda module zose, kandi umuntu yakubwira ngo ndodera isa, wari kumva umuntu akubwira ngo yadoda ikintu iminota amini umunsi umwe kikarangira. Bivuze ngo umunsi umwe ibintu byose, ibipesu biriho, ubwo ni induma nizo ndi kuvuga, ibintu byose byuzuye umunsi umwe, ikintu akaba yamaze kukibona. Ibyo rero iwacu ukwezi, amezi 3 uba warabyize neza, warabimekanitse. Kandi si ibyo gusa, n'ibindi. Mu budozi habamo ibintu byinshi. Ubutetsi rero, ubutetsi twe ntabwo twigisha guteka ngo bateka bafata igitunguru, bagafata karoti, ntabwo ariyo twigisha. Profession. Ni ukuvuga ngo ubutetsi twigisha twebwe rero twita ngo ni, reba, iyo umuntu agiye gukora internship, stage ahantu, arababwira ngo ngiye nkeneye ngo nize muri segonderi, wenda tuvuge nize hospitality, niga uburyo bikorwamo, amazina yabyo n'ibindi n'ibindi, ariko ntabwo nigeze menya uburyo bikoreshwa. Uko bikoreshwa. Uko twe niko tubyigisha, twigisha uburyo ibyo bintu bikorwa. Muri make bivuze yuko umwigisha théorie na pratique. Cyane, ariko pratique. Ntabwo ushobora kubwirwa isafuriya ngo ubwirwe ngo ni igitunguru utari kukifata mu ntoki ngo ukibone. Céleri ni céleri, ukubyumva neza. Gukoropa igikoni watekeyemo nibyo bikaba bihari byose. Mu yandi magambo, uvuga ngo guteka iwacu, uretse ko wenda muniga muri no kurya, ni akazi nabonye ke ni isomo ryiza Nk'umuntu nkanjye ukunda kurya, ubumanyisha guteka bigakunda, nta guhomba. Ariko uzi kwiga uri no kurya? Ibyo bintu byose twabikura he? Eh? Nta handi wabikura. Skills Driving and Language School. Ladies and gentlemen, Kwiga nk'uko mubibona, no kurya. Nk'uko mubibona, njye ndi ku ishuri ryanjye, ndi kumwe na wa mugabo mumenyeranye. Uyu mugabo ndamwubaha kuko andusha amafaranga, ariko yanze kuyampa. So ntaba ari wowe, ntaba ari njye ucikanwa na poromosiyo kuva ku itariki ya 1 z'ukwa kane kugera kuri 15, yuko dufite discount ya 20% ku banyeshuri baziyandikisha muri iyo minsi. Ntaba ari wowe, ntaba ari njyewe, ntaba ari inshuti yawe, ntaba ari chéri wawe, ntaba ari mama wawe ucikanwa n'iyo promotion. Kumva rero twaje muri gahunda Gira Permis Munyarwanda, Gira Umwuga Munyarwanda ukubeshaho, kandi ibyo byose bikaba tureba ku rubyiruko cyane cyane. Njyewe ndashaka urubyiruko, ubwo nshaka. Abo bantu b'abapapa nabo baje sinakwanga, ariko urubyiruko, umwana wawe, umukobwa wawe, umuhungu wawe, niwe Oya, nshaka gusa. Ni ibintu biri obvious. Biratangaje cyane kugira imyaka 16 ukagira irangamuntu, ukagira imyaka 18 ugifite irangamuntu, ukagira imyaka 20 uri kwinywera itabi n'inzoga, utaragira permis, utaragira provisoire, nta n'umwuga n'umwe ufite, kandi ngo urashaka kuba i Kigali no gushaka kuba muri uru Rwanda. Biratangaje cyane. Amahirwe yonyine gusa ufite ni uko ubonye ino video no kuba byonyine gusa unyumvise. Telefone 07968981. Mwana dususha mwana. Bikore gusa ugerageza. Wibikora uvuga ngo ni itegeko. Wowe bikora ugerageza. Uze hano i Remera mu cyapa cya bisi Alpha Palace neza, uratubona ibyapa byacu. Ubikora ugerageza gusa, uze utangire umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, wa gatatu, iminsi 10 provisoire uyifite. Va kuri ya nakubwira umunsi umwe, iyo ntabwo ari provisoire. Iga neza amategeko. N'umunsi umwe nanayiguha, ariko ntacyo yakumarira. Sobanukirwa amategeko y'umuhanda neza, uyumve, agucengere. Numara kuyamenya ubone provisoire. Kandi mwanadukurikira kuri social media zacu, ariyo YouTube ni Skills Driving and Language School, ari TikTok, ari Instagram, hose ni Skills Driving and Language School. Ntaba ari wowe, ntaba ari njye usigara, aya mahirwe agucika. Ahubwo hari umuntu ushobora kuba ari nko mu rugo atabona umwanya wo kuza kwiga. Okay, no nawe muntu wirirwa mu rugo, ufite akazi kenshi, utabona uko wava mu rugo cyangwa se uko wava ku kazi, ushaka kwigira provisoire, ufite urubuga wasanga kuri Google na Chrome, aho wandikamo www.skillsrwanda.com. Aho hantu uzahigira amategeko y'umuhanda, hazaba ari ibibazo by'imenyereza, ibibazo akenshi bikunda kubazwa, kwimenyereza gukora ikizami mu minota runaka, kuri minota 20, wiga hose wimenyereza. Ushobora kuba utabonye umwanya wo kuza ku ishuri, ariko ukaba wakigira kuri website yacu, nawe wakakora ibizami inshuro 10 cyangwa se 5, dore ko provisoire ukaza uyizanye. Ikindi, abantu benshi bakunda kwibaza: ese ushobora kuba wakiga Icyongereza cyangwa se ururimi online, apana kuri YouTube? Kwiga uvuga ngo ukiga live, ha mwarimu akandika umureba, agasiba umureba, ukamubaza ikibazo ukanamusubiza. Mani magambo, kwiga nyine online ariko live, twifashisha ibintu bibiri: Google Meet na Zoom meeting. Niyo bintu twifashisha. Twiga kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, amasaha yose ushaka. Tuba twigisha amasaha 2 buri munsi, buri munsi, buri munsi. Ukurikije umwanya wawe n'amasaha yawe, hitamo isaha ushaka, nta kibazo. Twe tugendera kuri schedule yawe. Akarusho karuta ibindi rero, ndabwira umusirikari, umupolisi n'abantu batari mu Rwanda cyangwa abantu bari hanze ariko bifuza kwiga indimi batiriwe baza hano ku ishuri, mwakoze cyane, ni karibu muri Skills Driving and Language School. Hari ikindi kintu nababwira kidasanzwe? Ikindi, babizi ko buri munsi mbazanira igishyashya. Nicyo twashaka kumva. Nzabaha ubushyashya ikindi. So rero nk'ibisanzwe, Cedric arakoze cyane, niyo twari twakira ino munsi nk'uko dusanzwe duhorana buri munsi. Imana ibahe umugisha, mukomeze mu joining product dukomeza kubaho. Mekanike pe, uba umushoferi wemewe, unazi neza no gukanika imodoka. Usaba akazi ahantu hemewe, usaba akazi ukabona, apana bavuga ngo baguhaye ruswa. Cedric, ngo batanga ruswa kugira babone akazi, cyangwa uko ibyangombwa bitaba byuzuye. Ibyo bintu mbizi ku Qualification ni bakobwa. nkeya cyane. Ariko mbizi ku bakobwa, ariko nawe umuhungu ntabwo bivuze ko wajya gutanga ruswa kugira ngo ubone akazi. Ugendeye ku mukobwa ngo yatanze ruswa, ubaye uri umushoferi utazi indimi, kubona akazi bizakugora. Ubaye uri umukanishi utazi imodoka, kubona akazi bizakugora. Ubaye uzi ubukanishi utazi imodoka, ubaye uri umukanishi utazi indimi, kubona akazi bizakugora, kuko abanyamahanga benshi bazakoresha bajye kufite indimi, ko utazifite bakuveho. Kumva rero byose nta handi wabisanga, ni mu ishuri Skills Driving and Language School. Niho hose wasanga izo knowledge zose ushaka, nta handi wazikura, ni muri Skills Driving and Language School. Okay. Murakoze cyane rero.